Hashize igihe u Rwanda rusinyana n'ibindi bihugu amasezerano y'ubutwererane mu nzego zitandukanye, ariko akenshi ugasanga menshi muri ayo masezerano ajyanye n'ubutwererane mu by'ubucuruzi n'ubukungu. Ku munsi wa nyuma w'umwiherero w'iminsi itatu w'abayobozi b'urugaga rw'abikorera waberaga mu karere ka Bugesera, umujyanama muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Ambasaderi Monique Mukaruriza yasabye abikorera kubyaza umusaruro ayo masezerano. Politike y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda ishyira imbere cyane muri ibi bihe, ishyize imbere cyane icyo twita economic diplomacy. Ni ukuvuga ko ari ubukungu nyine bushingiye kuri diplomasi. Bityo ngira ngo mumaze iminsi mubona u Rwanda rusinya amasezerano n'ibihugu, ari ibihugu byo muri Afurika cyangwa se ibihugu biri hanze ya Afurika, amasezerano yo koroshya ubucuruzi n'ubuhahirane. Turahungabanywa n'intambara yo muri Ukraine, ugasanga iriya ntambara igeze no ku muturage, umuturage usanzwe wibereye mu cyaro, ugasanga iriya ntambara yamugezeho ingaruka zikomeye. Ikintu bivuze rero kandi kiri muri politiki y'u Rwanda ni uko tugira ubukungu buyobowe n'abikorera b'Abanyarwanda. Nitugira ubukungu buyobowe n'abikorera b'Abanyarwanda, ntabwo buzaba bujegajega, buzaba ari ubukungu burambye. Ikindi nanone dukwiye gufatanya n'abandi Banyafurika kugira ngo dushobore kwihaza nk'Abanyafurika. Nihagira ikibazo kibi Burayi two guhungabana, kandi Afurika ifite ubukungu buhagije. Uretse amasezerano ufitanye n'ibindi bihugu, u Rwanda ruri mu miryango mpuzamahanga inyuranye irimo Afurika y'Iburasirazuba, uwa COMESA, Afurika yunze ubumwe n'indi. Ni mu gihe kandi n'isoko rusange rya Afurika, Africa Continental Free Trade Area, naryo ari andi mahirwe akomeye kubikorera bo mu Rwanda. Umunyamabanga mukuru wungirije w'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba Honorable Bazivamo Christophe avuga ko abikorera bo mu Rwanda bafite amahirwe yihariye kubera aho u Rwanda ruherereye, bityo akaba bamara impungenge ku gishoro. Isoko ni rinini, East Africa igiye kugira hafi ibihumbi miliyoni 300 z'abaturage, u Rwanda noneho ruri hagati. Ni ukuvuga ngo gushora imari mu Rwanda bizaba bituma ushobora kugurisha hirya no hino, haba ari mu majyepfo, mu majyaruguru, mu burengerazuba, mu burasirazuba, kubera ko twabaye umutima wa East African Community kuva ku nyanja ya Atlantika ugera ku nyanja y'Ubuhindi, ni twe turi hagati. Urumva rero ni inyungu nyinshi ku bantu bazana ishoramari mu gihugu, ni inyungu nyinshi ku bantu bacuruza ibintu, kubera ko kubijyana hirya no hino bizaba byoroshye kurusha ku muntu uturuka ku ruhande. Ariko baravuga ngo izibika zari amagi, iyo ufite igishoro gitoya ukaba ufite ubuziranenge, ukubona isoko nawe ugenda ukura waguka, uko bagenda bagukunda niko ugenda mu by'ukuri ugira byinshi, kandi na cya gishoro kikagenda kiyongera. Ariko ku rundi ruhande nanavuze ngo bagire n'ingufu mu gufatanya, ntabwo umuntu umwe n'ubundi hari ibyo atashobora. Iyo abantu bagenda bafatanya bagashyiramo ingufu, kwa guhangana n'abandi bacuruza hirya no hino biroroha, kubera ko baba bafite ingufu zo kuba bashyize hamwe ari benshi kandi bafite ubuziranenge bukwiye. Inganda ni kimwe mu byiciro by'ubukungu byitezweho kubyaza umusaruro amahirwe y'isoko ryagutse u Rwanda rurimo. Icyakora ngo nubwo uru rwego rwakomwe mu nkokora na COVID-19, bamwe mu banyenganda bo mu Rwanda bavuga ko iki cyorezo cyaberetse ko bifitemo ubushobozi, kandi ngo na leta ibari hafi ku buryo badashidikanya ku bushobozi bafite bwo guhatana n'abandi ku isoko. Nubwo tudakora ku nyanja, ariko ibicuruzwa ku isoko warabibonye, iki cyorezo cya COVID kije warabibonye ko bishoboka, kuko ntabwo ibicuruzwa ku isoko byigeze biba bikeye. Ikibazo twagiraga cy'amadeni ubu kiri kugenda gikemuka, kuko ubu BRD yemeye kuba yagura credit ufite ahandi yo ikaguhera kuri toyo hasi, tugashobora guhangana n'abashoramari baza bafite amafaranga ari kuri tonoya kandi bafite igihe kirekire. Iyo niyo mbogamizi yari ihari, ariko twishimiye ko Minicom yagikemuye. Ubushobozi burahari, hari ubwo dufite kandi hari nubwo tuzubaka. Ikindi nubundi igihugu cyacu cyaguye amarembo, nubundi ku isoko dusanzwe duhanganye n'izo nganda zo hanze, kuko turi muri East Africa Community. Nubundi inganda zo hanze zizana ibintu byazo mu Rwanda, nazo zikatugagurisha duhanganye nazo. Nta mpamvu rero yatuma
natwe tutazafata urugendo ngo tujyeyo kuko nubundi hano barahadusanga nubundi tugahanganira hano umwe rero w'iminsi tatu abayobozi b'urugaga rw'abikorera bagera kuri 400 waberaga mu karere ka Bugesera wasoje imirimo yawo kuri uyu wa kabiri ufatiwemo imyanzuro 13 umwe muri yo wa karindwi akaba ari uko biyemeje gukorera hamwe no guteza imbere ishoramari rihuriweho collective investment kugira ngo bagire ubushobozi bwo guhatana n'ibigo binini by'abikorera byo mu bindi bihugu Divin Uwayo Televiziyo Rwanda